Harmonize vs Melody Bruce bakubwira ngo Zanzibar. Umva amagambo ni Fred Icyamamare nk'ibisanzwe mu ranzi hiryo nino. Numwe mwisanzure ni trufi ry'izindi akaba icyitegererezo ya intangarugero amagambo babit umva icyo bita melody. Zanzibar iryo zina ry'indirimbo ukura tuma mjya mbakoro agira koro taye nziza urumva imiterere myiza nk'iya Yoro. Yoro muramuzi naho iwacu i Rwanda aho azajya hose nzamukurikira kuva uyu munsi kugera kuva uyu munsi ndetse n'ejo. Uyu munsi n'ejo nzamuri inyuma. Ukobwa rwose urantungura gutuma numva mbaye ngize attention, niyo mpamvu nshaka gufata akaruhuko. Fora ne tugiye kujya ako karuhuko ndajya kugafatira he n'ahandi atari Zanzibar. Ngiye gufata tatuwaje ya nyuma kandi haza kuba ari isura nziza cyane yawe bagiye kurushushanyaho. Ukora ubwo ntacyo ntagukorera buri cyo cyose ushaka nzagikora. Ngiye gufata tatuwaje ya nyuma iraza kuba ari isura nziza yawe ntacyo ntagukorera buri kimwe nzagigukorera. Ese wigeze uba Zanzibar? Zanzibar ndashaka kukujyana Zanzibar. Zanzibar wigeze ujya Zanzibar? Wigeze uhaba? Reka nkujyaneyo. Dore ikirwa niba ushaka kubirwanyi ugomba kugira ikirwanisho. Reba icyo amafaranga akora nta n'umwe abigukorera nkanjye. Niba ushaka icupa turarinywa, ushaka kubaza bareba mukundwa uwo ni Melody uranzi. Reka dukate itike twerekere Zanzibar. Ndashaka gufata tatuwaje yanjye ya nyuma igiye kuba ari isura nziza cyane yawe ntacyo nagukorera buri kimwe mukorwa nagukora nzakora. You nothing I will do, everything I will do. Simira ubindirimbo. Have you been to Zanzibar? I wanna take you Zanzibar. Gabo Melody na Amo na Easy bavuga ati have you been Zanzibar? Wigeze uba Zanzibar? I want to take you Zanzibar. Ndashaka kujyanayo. Gabo arakoze ibyo nge watembeye yo muzambaze heza. Zanzibar Gabo Zanzibar niyo ndirimbo ni Harmonize na Bruce Melody.